Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi, nizere yuko umeze neza cyane kandi uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose. Uyu munsi ndashaka kugira ngo mbahereze ibintu umunani muri makeya uzabona kandi utazashidikanyaho n'umunsi n'umwe. Iyo wabonye umukunzi uzahorana nawe ibihe byose, aho wumva yuko gira dute yo kuvuga uti ese uyu muntu koko ni ukuri cyangwa ni uw'igihe gitoya. Ibi bintu umunani ni byo bintu azagaragaza bizaguhamiriza yuko ari uwawe iteka ryose. Ikintu cya mbere, ahangaha uzasanga uyu muntu muri kumwe nawe, iyo umuganiriza ntago wifata, ufite uburyo wisanzura imbere ye, ibyo umubwiye byose ntago abitesha agaciro. Muri makeya, byaba ari jokes cyangwa se byaba ari ibintu biri seriye, wumva wisanzuye ijana ku ijana iyo umuganiriza. Nta kintu cy'ubwoba cyangwa se ikintu cyo kumva yuko wilimita iyo umuganiriza cyangwa se umubwira ikintu. Icyo ni ikintu cya mbere muri makeya kizabiguhamiriza yuko uwo muntu n'uwawe ijana ku ijana. Ikintu cya kabiri, ahangaha uzasanga uyu muntu muhuje ibintu byinshi cyane mu buzima. Bishoboka yuko ufite inzozi runaka ushobora kuba waramuganirijeho, umubwira uti nkunda yuko umunsi umwe ibintu bizagenda gutya na gutya. Uzasanga uyu muntu muri makeya mufite viziyo imwe, mufite ibitekerezo bimwe, mufite ibintu byinshi cyane muhuriyeho. Ni nayo mpamvu ituma uri kumwe nawe kano kanya, kubera yuko hari ibintu byinshi muhuriyeho, sibyo? Ikindi, ahangaha uzasanga uyu muntu niwe muntu wa mbere mu kugushyigikira mu bintu ibyo ari byo byose ushobora kuba ukora. Ni wa muntu ugutera inkunga mu bitekerezo, ni wa muntu utaguca intege, ni wa muntu muri makeya uhora uri aho ngaho kugira ngo ashyigikire buri kintu cyose ushobora kuba urimo urakora. Icyo ni ikimenyetso rero simusiga kikwereka yuko n'uwo nguwo wari utegereje niba arimo arakwereka ibi bimenyetso. Ikindi, ahangaha uzasanga mwembi musobanukiwe cyangwa se muzi neza yuko urukundo ni urw'abantu babiri kandi bombi bagaharanira uko bashoboye kose kugira ngo urwo rukundo rwabo rwubakwe. Ibi bishatse kuvuga yuko mu rukundo hazamo ibintu byinshi cyane, gutongana cyangwa se kutumvikana kuri iki n'iki. Mufite strategy mukoresha mwembi, aho mushyira hamwe mukumva yuko mugomba kubona igisubizo mu bibazo ibyo ari byo byose muhuye nabyo, imbogamizi izo arizo zose muhuye nazo mu rukundo. So uzasanga uyu muntu niba muri kumwe ibi bintu arabisobanukiwe. Muri makeya azi yuko urukundo gusa si ukuryoshya, ahubwo hari igihe muhura n'ibintu bikomeye, kandi iyo aciye bugufi akumva cyangwa se akagufasha icyo kintu kigakemuka. Icyo ni ikimenyetso simusiga n'uwo nguwo wari utegereje muri makeya, kugira ngo wumve yuko urukundo koko rubaho ijana ku ijana. Ikindi, ahangaha uzasanga uyu muntu akuzanira umutuzo cyane, wumva utekanye iyo akuri iruhande. Iki ni ikintu nakubwira niba ukimubonaho hahandi wumva yuko stress zihise zirangira kubiseho amaso cyangwa se kuba umubonye iruhande rwawe. Iki ni ikintu nakubwira yuko umenya hakiri kare yuko niwe muntu muri makeya Imana yakugeneye, kuko niba azana umunezero umubona ukumva yuko stress zirarangiye, umubona ukumva yuko niwe gisubizo cya buri kintu cyose muri makeya mu gihe udafite amahoro. Yes, n'uwo nguwo rero mu by'ukuri Imana ishobora kuba yarazanye mu buzima bwawe kugira ngo uwo mutuzo uhorane aho kugira ngo haze stress na gatoya. Yes, ikindi, ahangaha nuko uzasanga uyu muntu muganira mwibanda cyane
ejo hazaza. Iki ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko uyu niwe muntu w'ukuri, uyu niwe muntu muri makeya muzarambana igihe kirekire, kuko niba ubona yuko iyo aganira akuzanira ibintu bizaba nko muri future, you know, niba muteganya kubaka, niba muteganya gukora iki n'iki, ukabona yuko yibona hamwe nawe cyangwa se abikugaragariza iyo avuga ati muri makeya tuzabigeraho cyangwa se tuzakora ibi n'ibi, nuko abona yuko ibihe biri imbere ijana ku ijana muzaba muri kumwe. Icyo rero nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko n'umuntu wawe nta muntu uzamutwara ahabe na gatoya. Ikindi ahangaha wumva ufite umunezero iteka iyo muri kumwe. Yes, iyo ubona uri kumwe nawe ukumva yuko unezerewe, iki ni ikimenyetso nacyo simusiga kiguhamiriza yuko n'uwawe. Hari abantu bakuza mu buzima aho kugira ngo muri make bazane umunezero, stress akaba ariyo yuzura muri uwo mubano wanyu, kubera yuko you know muri make ntago bafite cya kintu bagomba kuguha, you know, kinyura umutima wawe. Rero niba ubona yuko iyo muri kumwe ukumva uramwenyuye, ukumva urishimye, ukumva nta wundi wazana ibyishimo nk'ibyo akuzanira, yes, icyo nacyo ni ikintu ukwiye kwibazaho cyane, uti kubera iki atandukanye n'abandi. Nta rindi banga rero nuko uyu muntu muri kumwe muri makeya niwe muntu wawe w'ukuri. Ikintu cya nyuma ahangaha uzasanga umutimanama wawe ubiguhamiriza umunsi ku wundi. Iyo umuntu atari uwawe urabimenya ku ikubitiro. Ushobora kuba wagerageza uko ushoboye kose, ushobora kuba washyiramo eforo, ariko hari ikintu kiba cyihishe inyuma, umutima wawe ubikwereka uti uyu muntu kabisa ndabona ibintu byacu ntago bizagera kure. Niba uri kumwe n'uyu muntu rero ukumva yuko umutimanama wawe ubiguhamiriza ijana ku ijana yuko nta muntu ushobora kuza mu buzima bwawe ngo asimbure uyu muntu muri kumwe nawe, ni ukuvuga yuko yes, niwe muntu muri makeya waremewe cyangwa se niwe muntu wawe muzarambana ubuzima bwawe bwose. Nibyo bimenyetso nari ngufitiye uyu munsi kugira ngo uve mu rujijo, niba wibaza uti ese muri makeya uyu muntu yaba ari mu rukundo nanjye kugera turyoshye ibintu birangirira aho ngaho, cyangwa se uyu muntu ari mu rukundo kugira ngo ndambane nawe nta kindi. Niba umubonyeho ibi bintu byose nkweretse, ni ikimenyetso cyangwa se ni ibimenyetso simusiga biguhamiriza yuko ari umuntu wawe. Nibihe bimenyetso rero wabonye wabitugaragariza hasi muri comment, ukabitwandikira iki kimenyetso muri makeya nakibonye kandi ndumva koko nyuzwe kuko nsobanukiwe neza ijana ku ijana yuko uyu muntu ari uwanjye 5/5. Yes, niba ufite ikindi kibazo rero ntiwibagirwe kuyisiga aho hasi muri comment. Niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuyiha thumbs up, ikindi ukore share kugira ngo uhishurire n'abandi iri banga bashobora kuba bibaza umunsi ku wundi, ese ni gute nshobora kumenya yuko uyu muntu ndi kumwe nawe ari uwanjye ijana ku ijana. Iyi video iraza kumufasha, wibuke uyisharinge kuri WhatsApp, Facebook ndetse n'ahandi hose. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.